urugendo iShowSpeed akomeje kugira muri Afurika, urugendo ruhura n'ubuhanuzi nubwo benshi batabyumva. Amarira akomeje kuba menshi cyane mu bantu, cyane cyane abo muri Amerika bari barabeshywe imyaka n'imyaka bavuga ko Afurika ari umugabane w'amashyamba gusa, nta bantu bahaba, nta bintu bihaba. Ariko urugendo iShowSpeed akomeje gukerera muri Afurika rukaba rumaje guhinyuza benshi cyane. Icyo abantu batumva rero nuko ibi bintu bihuzwa n'ubuhanuzi. Reka turebe uko bimeze. Wibuke ko mara nkubwira ngo hazaba ubuhanuzi bw'inkoni ebyiri. Abirabura bari muri Amerika ari bo bwoko bwa Yuda n'ubwoko 10 bwaburiye muri Afurika bagomba guhuzwa. Uru rugendo rero rwa iShowSpeed rukaba ari ikimenyetso gisimusiga kigaragaza kiranga itahuka ry'ubwoko bw'Imana nubwo benshi batari basobanukirwa. Reka twumve rero kuki uyu mwana w'umwirabura afite gahunda yo gusura ibihugu 20 bya Afurika byose. Ubu ngubu ni ukubera iki? Nuko amateka iteka ryose uko tubizi, yaba no mu ijambo ry'Uwiteka, atanga ikimenyetso cyerekana itahuka ry'ubwoko bw'Imana, ariko ababitahura nimbarwa. Reka tureberere impamvu bikomeye ubu ngubu. Nuko ubwoko bw'Imana butangiye kubika ubwo ari bwo, kandi akaba ari ikimenyetso kidakwiriye gusuzugurwa, kuko iyo gisuzuguwe ubwoko bw'Imana bwama butatanye. Niyo iki kimenyetso rero kibashije gutahurwa, ni ukuvuga ubwoko bw'Imana bwatatanye buziyunga. Numara kwiyunga rero hazaba hasigaye gukoma imbarutso gusa kugira ngo bongere bagaruke iyo bavanywe, ari bo ku mugabane wa Afurika. Noneho igihugu cy'isezerano cy'Uwiteka nacyo cyongera kigaragare. Ni ukuvuga rero abantu nibagamanya kumenya abo ari bo, byose bizatuma noneho bihuza. Niyo mara kwihuza, reka turebe uko bizagenda. Imana iteka igiye gutahura ubwoko bwayo, ibanza gutanga ubutumwa, igatanga ijwi. Iryo jwi rero rikaza mbere y'uko abantu bihuza. Ku bwa Mose, uribuka, ntabwo nawe yari azi uko bizagenda, ariko yaroherejwe. Tubisoma rero muri Yesaya 9:2. Abantu bari mu mwijima, iyo bamaze kubona urumuri biba birangiye. Iyo abantu bari mu mwijima ariko bakagira n'akantu gake k'urumuri, biba birangiye ko baba bakangutse. Afurika yose rero, aho iSpeed Show agomba kuzanyura hose, bose barahagurutse, barabyutse. Bahuzwa n'iki? Reka turebe. Iyo tuzi nuko ibihugu bya Afurika byose bivuga indimi zitandukanye, ariko uru rugendo batabivuganyeho, batabiziranyeho, bari guhuza. Ni ukuvuga ngo ni bwa bubyutse Imana irimo irakora, nk'uko tubisoma muri Yohana 10:16. Mfite n'undi mukumbi, kandi uwo mukumbi uzumva ijwi ryanjye, numva ijwi ryanjye uzakanguka. Tuzi yuko ubucakara, uburetwa bwavanye abantu muri Afurika, ariko ubu ngubu Imana uko yavuze izongera gusigasira ubwoko bwayo bwaburi muri Afurika. Ubu noneho imitima yose iri kongera isanwa, igarurwa muri Afurika. Gutegeka kwa 2:3-5. Imana Uwiteka ushobora byose azongera kusanya ubwoko bwe bwose aho bwatataniye mu mashyanga yose, yongera bugarure mu gihugu cy'isezerano. Turaza kureba rero ukuntu urugendo rumeze nk'imbarutso y'abantu bose bamye bazi ko Afurika ari umugabane w'igicibwa, umugabane w'ubukene, umugabane w'amashyamba. None bari kuvuga bati hari ahantu ntabwo twari tuzi ko hameze neza, kumbi batubeshye imyaka n'imyaka. Ni ukuvuga rero inzira yo kongera gusanwa, inzira yo kongera gusubizwa icyubahiro nka Afurika niyo itangiye. Urubyiruko iteka nirwo rubanza gukorwaho. Iyo Imana igiye kongera gusigasira ubwoko bw'Uwiteka, ubwoko bwayo itangirira mu rubyiruko. Ni ukuvuga amamiliyoni n'amamiliyoni y'urubyiruko rw'abana b'abirabura, bose bari kureba uko anyura ahantu hirya no hino. Noneho bakavuga bati ubwo iShowSpeed abashe kujya hano hantu, bakabona ibyo akora, nawe ibyo wibonera, ni ukuvuga natwe dushobora kuzajyayo. Ni kuba Imana bwa bwoba bari bafite, bamye bafite, bashyizweho bavuga ko Afurika ntacyo kimwe ifite, buri kubashiramo. Dusome muri Yoweri 2:28. Muri icyo gihe abahungu banyu n'abakobwa banyu bazahanura. Ukongera kuvuga uti abantu bose batakaye bose
bazongera bashyirwe hamwe ku gihe cyagenwe. Ezira wa kabiri 13 kuva kuri 46 kugera 47. Ubwoko bw'Uwiteka bwose bwatatanye buzongera busubizwe hamwe ibihe byagenwe nibigera, hatabayeho kubyamamaza, hatabayeho gusaba uruhushya, hatabayeho ibindi byose, kubera ko igihe kizaba kigeze. Reka turebe rero, iShowSpeed ari gukora ibi byose azi wenda ko ari kwinezeza, ariko ntago azi ko ari ikimenyetso cy'itahuka ry'ubwoko bw'Uwiteka. Niko Imana ikora. Ibuka Yosefu ntago yari azi ko ari buzasigasira Isiraheli. Ubwo yajyaga mu Misiri baramugurishije, bazi ko bamutaye, kumbi ni umugambi w'Imana wo kuzarokora ubwoko bwayo kera amapfa yateye. Umwami Kuro nawe ntago yari azi ko yari arimo arasoza ubuhanuzi. Ni ukuvuga ngo abanyabutumwa, abahanuzi babanza kugenda mbere, noneho imyumvire no kubitahura bikaza nyuma kera. Amateka rero ntabwo yisubiramo, amateka ahoraho, abantu ntibige noneho bikagaruka. Nibyo bavuga ngo amateka yisubiramo, burya ntabwo yisubiramo, ahubwo ahoraho, abantu ntibige akongera akagaruka. Nuvuga abantu benshi rero bari gukora rw'ububyutse, bivuze ngo ibi bintu byose biba mbere y'uko impinduka n'isanwa ry'abantu, isanamitima, no kugira ngo ubwoko bwongere buhuzwe bibe. Guhuzwa kw'abantu rero bitangirwa na roho n'umwuka uri mu bantu mbere y'uko bigaragara, yaba mu nzandiko, ku makarita no mu bikorwa, mbese ku buryo bw'umubiri kugira ngo bigaragare. Ni ukuvuga rero, niba itahuka ry'ubwoko bw'Imana ryaramaze gutangira ku buryo bw'umwuka, ni ukuvuga ko mu mitima ya benshi ryamaze kugeramo. Ni ukuvuga rero ikizaba ubwo abantu bazaba bishyize hamwe kizaba kuva iyo bajyanywe ishyanga nk'ubunyago, noneho bagaruke biyunge, bakore inkoni imwe mu kuboko k'Uwiteka. Wibuke nkubwira bw'abahanuzi bw'inkoni ebyiri, nanone ari nsozereza kuko ni naho natangiriye. Ubwoko bw'Uwiteka bwatataniye mu mpande enye z'isi burajyanwa, ariko Imana yaravuze ngo muri icyo gihe nikigera bazongera bibuka bari bo, noneho batakambe. Nibatakambira Uwiteka bakareka ibyaha byabo bakihana, icyo gihe nzumva ijwi ryabo nze mbatahure. Yaba buriya bwoko bw'abirabura bari muri Amerika, ari bwoko bwa Yuda, n'ubundi bwoko 10 bwaburi muri Afurika. Urabona ko Afurika noneho ariho ubwo bwoko bwinshi 10 bw'Uwiteka bwaburi bazahura na Yuda bagakora inkoni imwe mu kuboko k'Uwiteka. Bivuze iki? Inkoni imwe bivuze igihugu kimwe kitazongera gutatana ukundi bibaho, kuko kizagira umwami umwe, Kristo ari uzayobora i Yerusalemu, igihugu cy'isezerano kimaze kugaragazwa ko kizakingana. Wibuke ko kizaba kiva kuri Mediterane kikamanuka kikagera kuri Efurate, noneho kikamanuka kikaba igihugu kinini cyane, kuko Imana yageneye abakurambere bacu aribo Abraham, Isaka na Yakobo, kugira ngo ubwoko bw'Uwiteka buzaturemo, noneho buyoborere i Yerusalemu buganje n'umwami Kristo akatubera umwami wacu, natwe tukaba abantu be ubuziraherezo, tuzongera kujya mu ishyanga iryo ari ryose bibaho nk'uko byanditse mu ijambo ry'Uwiteka. Mbashimira abo twabanye, Imana ikomeze barinde. Shalom, toda haba tov meyo.